Iyo najyaga mucurangira akumva injyana y'iyo ndirimbo, akavuga ati: "Ni sawa." Hariya mugore mwiza, ni wowe rukundo rwanjye, ni wowe mukunzi wanjye, Hariyane. Unyamburiro mbi uretse ngenda bara kugira ngo umenye wowe nzana na ka kandi kasigaye. Kandi nakuzaniye kiriya. Kiriya. Ibyemezo. Mfitemo byose. Ukizanira amasitari. Nanjye ntabwo. Wigeze kugira kuri mbere? Nawe wari urimo. Ese ushaka kuyimena nayi wowe ukagira imana, eh? Oye, ugiye. Yesu utambwira rwose. Ushaka iki wowe? Izi ni izanjye, nizo ndi bwishyure nawe ubwo ni Niba twuzaniye byose twasuhutse, washaka. Bashyiraho n'inkoko. Babyoroshye, muhereze akawundi kawe k'icyaro, umubaze n'ikintu ashaka byose byose. Mwana mutoya, bimeze bite? Kumbe ni mwiza pe, saa kabiri icyenda rwose nari naragiye kunaza ibibazo. Bakwita neza. Uzane uzane n'ibindi bakwita ndetse. Ntabwo uzi ukuntu witwa, nta kibazo. Okay, mfite umwanya ungana amafaranga. Shaka umwanya umeze gutya. Umwanya nshaka n'umunsi wose wawuma, nta kibazo. Gusa ufite amafaranga? Nta ntabwo iki. Cyangwa amadolari? Amadolari, amafaranga twakoze kera. Ungana kuki badafungura? Ibigori ngeze. Cyangwa yawe. Okay, nta kibazo zose uraduha icyo ushaka cyose, amanyama, amakoko, byose. Kandi wasanga Njye nkubeshye? Ngiye guhera kare wigurira. None ugiye kujya ku ikofi, banze nkwerekeze amafaranga yawe, ndabaza abakobwa, ariko wowe nakunze byose nabiguha. Bazirikaziye, ndagura imwe nawe ugura. Wowe yanjye ndakugurira guhera ubu kugeza myaka yose, nta kibazo. Ntukabure icyo unywa, nutanga icupa. Nka bike ndakora mbonye ikibazo cyose. Reka abahungu na ba nyina we. Aho shaka. Nirebera umwana wanjye. Urabona ibi byarashaka umunsi ashaka, ariko madamu, bite kweri? Ukize kuri bebe nawe. Hasi. Akunda. Uragira ngo umwana wanjye bazajya bava ngo ni wa cordonnier koko? Mvuye gukina bariya mu mabuye, sibizwa no kwinjira gukina ku mabuye gusa. None se kuba uvuye gukina bituma udaca inzara? Reba do, zabaye nk'iza saruhara rwa nkoma. Ahubwo wagira ngo arazirya. Wigeze wiga saruhara rwa nkomokomo? Eh, umwami w'ibishwi n'ibisiga wese, wowe uri umwami w'iki? Uko mwana we? Ngo ni Wowe uri umwami w'amabuye. Ariko noneho Rwese wagize twatora. Madamu, hindukirira uyu mwana. Uyu Umwana se agira bebe isuku se. nk'iyawe, mwigisha isuku. Simba mvuye gukina n'aba bana bari. Arahita yoga yewe. Reka Arasa nkubwire. nabi, ntabwo asa nabi cyane. Ndabona Nawe. wira ibyanyu birimo binyobera. Iki se? Ibyanyu biri kunyobera, ibyanyu biri kunyobera rwose. Ubuse uwo mwana usa gutyo, umwana usa gutyo, reba, Aroga. jya wita ku mwana. Ngiye Mwana we. Gira Koga. ikintu umwana akora, umwana umukarabye. Genda Umwana witera ukeshe. utuzi ku Oya, maguru papa reka wawe nawe. mbareke shanjye kwitera utuzi nigende. Yego. Nanjye ngiye koga. Yagenderaho amazi woga. Ushaka kunywa? Kwanza kanze mbanze nashaka. Wesha ukorana kira. Ako ni iyanjye. Oya, wasuze ibi byose ngira wishyura, yongeye kunguka. Kare mbazaniye fagitire. Agafatiraho cyane twese tugere kure cyane, tugere hafi byose biri muri amavide. Ibi byose nta kibazo, nta kibazo. Baby, kamwishyure gato, naje tugere. Byose ndabijyana. Ariko za we kigoryi, ubu ngubu igihe bavugije ihoni ugaramye aha ngaho umara iki? Gusa urambaza iki? Nakubaza iki? Imenya hano wumva uri umukozi nkaba umukozi, ariko ntabwo ucinye gufungura. Nase wowe ushinzwe kumbwiriza njyewe? Rwose iyo mabuja Iyo ndi adahari umukozi se? Njye ndi mabuja wawe, iyo mabuja adahari mba ndi mabuja wawe. Uri mabuja wanjye? Ukwiriye Mabuja kuba. wanjye wowe ntuteze uzana ba mabuja. Zibasenye. Eh, haguze nta nubwo nanajya ajya gufungura, gira vuba, gira vuba, senye. Fungura. Ihute. Fungura. Byose ndabivuga, ndahera ku murongo. Nushaka ubivuge, nanjye ndabivuga rimwe. Wakoze icyaha byose ndabishyira ku murongo, ndabishyira ku murongo, nanjye mbivuge. Ariko reka mubaze za tubana tutumvikana kugira ngo bigende. Si wowe ubizana byose, si wowe ubizana, si wowe ubitera. Si banyweye ko ngomba kwihorera? Eh, uba warunguriye, hari ubwo uba wanguriye. Ngaho uhaguruka ujye gufungira. Gufongora. Gira vuba se tutaza. Ntabwo ngiye noneho ko nasone ndi kumva. Usigaje kubyimba ibirenge cyangwa ayo matwi yawe wese nzaba wenyine uretse mabuja nasa ndabizi. Uzarebe undi ubibwira. Mabuja Ba bagabo nasa bajya baza ndabivuga. kuguteta bari buzajya ubibwira njye. Oya, ibyo ni iyo ngeso, ibyo bintu byihorere. Mbyihorera se, mbyihorera Jya kubera iki? gufungura nyine. Ntaho ngiye. Niba uvuze soni njye nkayumva neza nibwo ndajyayo. None se Ubwo n'iki se ko ubu ngubu atarabarara? Kira. Oya, nta muntu ndi kumva. Mana nyagasani, ndavuze ngo sizi inzoga rero kunywa, izi nzoga zizagukoraho. Nzaganirirwamo eee, inzoga hari izo wanguriye se? Ndavuze rero kujya gufungura, uretse mabuza naza ndakurega ubwo bugambo bwose uri kwibaraguza bwose ndabumubwira. Ugenda undeke. Ntabwo ujya gufungura. Ntaho ngiye. Usigaje Noneho wowe umva nkubwire, musobanure n'akantu gato kandi ubimenye neza. Urambaza iki? Urumva? Urambaza iki? Wowe niwe ufite amakosa menshi Nawe cyane. ujya gufungura. Aya amakosa yanjye ntabwo. Njya kwifungurira se? Ujya gufungura se? Sinzi inzego zirimo. Inzego si wazinguriye. Ndabibwira mabuja njya kumwifungura mvane imbere. Aya akira yewe kanjyeyo kanjyeyo. Ijuru imbere y'Imana. Muze. Mwana, ngo ni wa mugabo nanone. Ese noneho ubu ngiye kujya mbona inyuma y'urugi koko arahafunze, sinzi aho agiye. Mana, kuko nagucumuyeho iki? Mana yanjye! Yaje wamubwiye akaza, waje umwana. Abagore bose ni uko bashaka. Yego Mana yanjye! Mari, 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 oya Mari, ni iki? Mari, bigenze Gusa hari icyo utabona, ubona ko ahafunze yagiye. Yego, ntabwo ari we wakinze, wari umusize mu nzu se? Bimeze Ngiye kwihagarika, ngarutse nsanga yafunze yagiye. Ibibazo ngaho rero byatangiye, rwana urugamba mwana. None igisekeje na telefone ntabwo iriho. Yayikuyeho, uramenya umushakiraho none. Yo Shamari, Shamari, ihangane, ni ukuri si wowe wenyine, ni ibyawe, si hafi ya bose bameze nka Mari. Ihangane, sibyo? Sibyo, ihangane Mari, ihangane. Mbega abagabo we, abagabo ni inyoko mbi, ahengera ugiye mu bwiherero ahita akinga. Ntureba se ubu uramutse wisiga gusa, wireba, witotobeka, akazi kariho karapfa kuva ejo mbikubwira. Reba aho amasaha ageze udashobora gukurikirana ngo urebe icyo kintu kiriho kiduta mu bihombo. Rero ngiye kujya kuri tere, ngiye kujya kuri tere, nyure no ku biro ndebe udupapuro njyana kuri tere, ngire icyo nkora. Ngende se nabi papa? Reba aho amasaha ageze, karegere ku kazi. Ahubwo se ugiye yanyweye amazi ra? Y'amazi wayanyweye? Oya, ntayanyweye. Ntiwumva cyangwa uzi yuko wibagiwe yuko urwaye sandukiko akazi kawe? Ntacyo, nzanira wa mugani kuva mu gitondo nahindanya, kandi n'impyiko rero zimereye nabi, ntubice umugani. Ejo bundi zarayizinjya kubera kwirirwa mu miruho, ncubagara n'ibiki byose mu kazi kuri. Uba wabyibutse se? Nzanira nyine, si ba bakozi, si ubundi iyo baba aribo bayanze. Akabihorera, si ngombwa abakozi mbese naguhaye amazi amahoro. Nta kibazo. Abakozi. Nabo bangenda, ariko ushaka ukuntu ushyiraho umwete ugereyo hakiri kare. Oya, nta kibazo. Sibyo? Papa, humura. Uko baramutse basarura imiba y'ibisheke, amakamyo ari ntuze umubare wayo mu biriho bimpombya nawe urimo, kandi uzi ko byose nabigushyize mu maboko ngo ubikurikirane. Birumvikana. Sawa, urakoze, reka ngende nanjye. Yego, Mwiriwe. nta kibazo. Ariko biragaragara ko data yahangayitse, ariko ntazongera guhangayikira imitungo, ubu ngiye kubikurikirana. Sha papa, oya, birambabaza. Njyewe rero, ariko rero hagati aho, ariko na kwaje akana amaze Gucukura, niyo mpamvu Mariza asigaye akubiye. Hari agakobwa navumbuye ahantu, mbese nako nsanga kameze nk'agaturo kihishe ahantu mu gihuru badashikuje. Umuntu akipfushije. Vuba ako niko kari kumfata neza, gasokoza utwanwa. Wata nkabona itoto, nkabona urukweto rukeye, nkabona jinsi itunganyije, nkagira ngo ni ikintu.